Tukiri abana najyaga nkwitaho rwose, nta kibazo. Ntabwo ari ukwanga rwose, ni gahunda z'urugo mba ndimo. Yego nyine, ndakumva, ugasiba kubikora nk'uko wabikoraga mbere, ariko basi ukagerageza gake gashoboka. Sha, biba ari hatari wa muntu we, ni ibibazo gusa. Byagenze ute se? Ariko umugore mfite rimwe muzumva yanyishe, yankase n'uru mutwe, ahita burya maze mburirwe irengero burundu. Ngo ntubeshye, mama Kariza nzi? Amakariza buriya nuko utabizi, agira amahane kubi, agira amahane. Gute se? Dore ejo bundi hari umutipe nyine twari duturanye, araza arambwira ati: "Samuji, nahembwe ku kazi, ngwino tujyane ku kabari nkugurire icupa, nanjye mfate irindi." Ubwo ndabyemera, turagenda, agura icupa rimwe, nanjye ampa irindi, turarinywa. Tutaje, nitugeze mu rugo.